Ndi mu murenge wa Kimironko ni mu karere ka Gasabo ahazwi nka Nyagatovu. Ndi kumwe na bamwe mu bana bavuga ko bariho mu buzima bwo mu muhanda bagaheraho basaba leta ko yakagombye kubitaho. Iyo uganiriye n'aba bana bamwe muri bo bakemera kuvugana nawe bakubwira ko igituma bava mu rugo iwabo ngahani nari ikibazo cy'imibereho, amakimbirane hagati y'ababyeyi babo, ibyo babona nk'umuzigo ubaremereye. Njyewe ntabwo niga rwose. Njyewe mama wanjye yarapfuye kandi papa wanjye nawe ni umusinzi, nta kintu amfashije. Ubu niyo mpamvu nyine mba nibereye mu muhanda, nabuze ubushobozi bwo kujya ku ishuri. Ubu mfite imyaka 14, kwa kunywa teneri nyinshi. Unywa teneri? Ubahe ubayeho ute? Bayote njyewe ngo kugira ngo ndye ni ukugenda nasyaga uducupa nyine uducupa ngenda ngurisha nyine nibwo buzima mbayo. Aho igihe ndyama mu rugo ariko hari ngiye papa nsohora nkarara hanze. Wiga? Njye ntabwo niga. Ntabwo wiga kubera icyo utiga? Mu rugo ntabwo twifashije, ni uko abapapa mama barwanaga bakanyiruka. Uvuka hehe? Nyagatovu. Igihe duhura n'abanyerondo bakatuvuna cyangwa bakadufata bakagenda batuvuna bwa bakatujyana kudufunga tukamarayo nk'amezi atanu. Umaze gufungwa kangahe? Icumi. Umaze gufungwa inshuro icumi? Wafungiwe he na he? Igikondo n'Igitagata. Ntabwo duhura mu buzima bwo mu muhanda kuko hari igihe tuba twagiye guhiga nk'icyo kurya twakubitana n'abanyerondo bakatuvunagura barangiza bakagenda bakanadufunga. Niyo banadufunze ntabwo bajya batwitaho, ni ukugenda ukajya kurya ikigori imyenda ikagenda ikagucikiraho nta rukweto ufite wambara ibirenge. Ibyo bibazo duhura nabyo mu muhanda. Umaze gufunga inshuro zingahe? Ni inshuro esheshatu, Igikondo n'Igitagata. Ikintu cyakorwa ni uko nyine mwagira mwatwishyura ishuri mukadusubiza no mu miryango yacu tukava mu muhanda. Ngiye cyokoza ngiye nce ahantu ngiye inzara inyishe mbona hari ibintu by'imbuto ngiye ndabihubuza mwirukanka. Ba nyirabyo se ntibaguhubukana? Iyo bamubukanye bakamfata mbabwira ko ari inzara yari inyishe nabo bakabura icyo bakora bakandikura. Ese gufata umwanzuro wo kunywa bino biyobyabwenge birimo tineri, kore ndetse n'ibindi bitandukanye bo baba babyishimiye? Ku ruhande rwabo umva igisubizo batanga. Bano ni abajibanje. Ni abajibanje abangaba. Aba ni abajibanje. Mbese nanjye ziko umusyagira yari amugihogeri papa kandi nawe ararwaye yabonye ikiraka nabwo ni ugufura mu bipangu. Hari n'abarara no hasi. Ubu nkanjye ubu ngubu ndara hehe umusaza. Kandi nabwo washaje ni nkaho ndara ku butaka. Bino byangiza umuntu igihano hose. Ubu ngubu twarangiritse. Nakobenywa kugira ngo wirengagize siteresi. Kuri iki kibazo cy'aba bana bo mu muhanda, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimironko yadutangarije ko bari abana 15 babarurwa muri uyu murenge, ngaho 3 muri bo bamaze gukurwa muri buno buzima, ngo naho abandi basigaye kwigisha ni uguhoza. Aha hari ku murongo wa telefone ye ngendanwa. Abana batiga ntabwo ari ukuvuga ko biyongera kuko umubare urazwi, umubare wabo urazwi. Dufite muri Nyagatovu na Kibagabaga hasi dufite abana 15, 3 bavuye mu muhanda kompuritiri abandi basigaramo, ari nacyo turimo kugerageza kugira ngo turebe ikibazo nyirizina gihari ni ikihe kituma bo batemera gusubira mu ngo zabo. Baratubwira bati twe dufite ikibazo ababyeyi bacu ntabwo bumvikana, dufite isi ikibazo cy'ubukene. Ariko uw'ubukene we biroroshye kuko byibuze kubwira icyo umubyeyi akubwira icyo abashije gukora abantu bakamushakira ubushobozi akagikora kugira ngo abashe kwita kuri wa mwana nawe yiteho. Ikibazo tugifite ni icy'abana bagaragaza yuko hariho amakimbirane, ariko ugasanga ababyeyi babo basa nkaho atari ababyeyi bombi babana, ari umubyeyi umwe. Ariko amakimbirane ubwo yenda n'abazana ndavuga abagabo cyangwa se abagore, ariko ahanini ni abagabo kuko abana benshi babana n'abagore. Ugasanga rero nk'izo conflict ntabwo ubona aho uzifatira kubera ko ni umubyeyi usa nk'uba wenyine umurera wenyine.
no kurwana n'imyumvire yabo ariko nanone twagira amahirwe tukabona uwabasha kugira icyo akora ari ikintu cyitwa ubukene gusa cyo kikaba cyadufasha kuko we biroroshye kugira ngo umuntu amufashe ni n'urugendo rero twashatse ubushobozi bashakirwa ibikoresho kugira ngo bajye ku ishuri byuzuye amasaha y'ishuri we bari ku ishuri nuko tuza gusanga nanone harimo ikibazo cy'uko basubira inyuma bava ku ishuri bagasubira mu muhanda abenshi baganije basanga ari muri ukadre ariko ariko biteye ariko turimo turagerageza kugira ngo tuganire nyine n'abafatanyabikorwa badufasha muri iyo gahunda kugira ngo turebe yuko ababyeyi bo badukundira byibuze bakadufasha kugira ngo abo bana babo babe mu ngo barerwe mu muryango kurusha uko baba mu muhanda naho ubundi ingamba zo zirahari nyinshi kugira ngo turebe ko bava mu muhanda kandi turacyakomeje BTM TV mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndahiro Valensi BTN TV duherereye mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo mu murenge wa Ruramba mu kagari ka Gabiro Abatuye muri aka kagari bavuga ko bishimira iterambere bagejejweho kuri ubu ngo butaka bwabo bukaba bwarahujwe ubuyobozi bw'aka karere bukabafasha bukabacira amaterasi ubutaka bwabo bukaba bubika ifumbire ndetse n'ubutwarwe n'isuri ngo dore ko n'umusaruro wagaragaraga kuri ubu ngubu wikubye inshuro zirenga eshatu nk'uko babitangaza amaterasi yatugiriye akamaro kenshi icya mbere navuga nuko twateye ubwatsi rubingo nk'ubu ngubu twajyaga tubura rubingo tukaba noneho amatungo yacu amerewe neza turahira imbingura bibona namwe murabona ko kuri buri muringoti hose hose hateye rubingo icya kabiri kubyerekeranye n'ibihingwa twahinze ibirayi ndetse ibyo birayi byabaye n'inkunga turashimira leta y'umwe cyane kuko yaduteye iyo nkunga y'ibirayi iradutsamura cyane birangiye dushyiraho ibigori amazi nta suri hari ngo amanuke ibihingwa cyangwa se ubutaka bugende ukabona ko bifite akamaro cyane amaterasi niyo meza niyo yera kubera iki kubera ko abateze ameze neza yidushyize imifumbire gumamo kandi tugahingaho n'ubwatsi ugasanga burasa neza amaterasi ni meza cyane n'isuri ntago ibasha gutwara ubutaka ubutaka bugumamo ugasanga bumeze neza cyane nuko twahuje ubutaka badukorera amaterasi abatayafite namwe mwifite ubona mubarushe cyane ni ibintu byiza cyane kuko n'ufite agafumbire gake ugashyiramo kakagumamo amazi ntasenye uko bikwiriye kwava hayihurura agende ubona ari byiza ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru Gashema Janvier umuyobozi wungirije w'akarere ushinzwe iterambere ry'ubukungu avuga ko ubu buryo bazanye bwo guca amaterasi bahuza ubutaka ku ruhande rw'abaturage babona byaragize umumaro ikindi kandi abasaba gukomeza kuyabungabunga tunongera umusaruro kuko mbahaye nk'urugero ahantu hakoze amaterasi niba hahingwaga ibirayi hadakoze amaterasi tukaba twabonaga nibura toni 8 kuri hegitari iyo twakoze amaterasi tubona toni hagati ya 26 na toni 30 kuri hegitari bivuga ngo umusaruro w'ubutaka burwanyije isuri wikuba gatatu kandi bigafasha no kurinda ya fumbire tuba twashyizemo kugenda nibura bigatuma abaturage rero ubutaka bwabo budatwarwa hakongerwa umusaruro ndetse n'ifumbire igatindamo aba baturage ibi babitangajwe mu gihe hatangizwaga icyumweru cy'umujyanama ndetse n'umufatanyabikorwa
aho ubu buyobozi buvuga ko bufatanyije n'umujyanama ndetse n'abafatanyabikorwa bagaragara muri aka karere ka Nyaruguru bimwe mu bibafasha gukomeza kwesa imihigo ari nako kandi begera abaturage ari nabo bafatanyabikorwa bakuru aha hagiye hatangwa ibihembo bitandukanye mu baturage babaye indashyikirwa mu bijyanye no kwesa imihigo ndetse kandi hagenda hatangwa n'amatungo atandukanye bamwe mu bafatanyabikorwa bagendaga bagenera abaturage bo muri aka karere kugira ngo imihigo bazabashe kuyesa ijana ku ijana aho umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu yavuze ko umwanya wa kane batahanye atari umwanya mwiza bari bishimiye kuri ubu ngubu ngo biteguye kwegukana umwanya wa mbere ari nawo bahozeho Njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Nyaruguru ho mu majyepfo y'u Rwanda